Iyi si wabiteje imbere batandukanye iriho inararibonye mu ngeri zitandukanye bikavuga ko wazigiraho wese yagira icyo yongera mu mibereho ye ya buri munsi muri menya byose uyu munsi tugegana kuna meshatu twigiye kubiteje imbere batandukanye akaba ari inama zagira impinduka nziza mu mibereho ya buri wese ndi Sengaro Berberarime mbahaye ikaze muri menya byose uyu munsi. Inama ya mbere niyo John Morgan yatanze aho yavuze tuzagende kure hashoboka amaso yawe ashobora kubona kandi nta kabuza nugerayo nibwo uzabasha kubona ahandi kure imbere yawe. Benshi mu tuzi bafite intego z'ibyo bashaka kugeraho, bafite imishinga bashaka gutangira ariko ugasanga bahuje ikibazo cy'uko batabona neza uko imishinga yabo izazamuka. Uko kwibaza benshi kubabuza gutangira kubwo kutamenya ko nta n'umwe utangira abona neza inzira yose azanyura, ubugomba gutangira ukuri ibyo nkubwiye bukwereka ukabanza ukabikora kandi nta kabuza uko intambwe wabona guyiteye uhita ubona indi. Chutio niba amaso yakwereka muri metero 5 banzu zitere, niba kwereka ku mpinga y'umusozi ukabakaba ubuzamuke nugere kandi uzabasha kubona handi kandi ukuzajya utera intambwe ya buri munsi bizakugeza aho ushaka kugera utazi nuko bigenze. Inama ya kabiri niyo Will Smith yatanze aho yagize tuzagira intego ubwa utageraho kugeza ubwo wiremyemo umuntu ufite ububasha bwo kuzigeraho. Kuri isi tubona ingero z'abageze ku bintu by'agatangaza, ntibabigezeho kuko bavutse ari ibitangaza ahubwo bahisemo kutaba nk'abandi bariyubaka babi ibitangaza. Mu kugira intego ntuzagene zizakwemera gukomeza kuba mu buzima rusanzwe ubamo, iyo ushaka ibitandukanye ukora ibitandukanye n'ibisanzwe, nugene zitazatuma uhindura imikorere uzabona ibyo usanzwe ubona, bivuga kugene zituma imibereho ihinduka. Tekereza ugene zizatuma utandukana n'imbaga nyamwinshi, zitekereza yo burya niwe utazigeraho zisanga hagerwa n'abake, dore ko na Les Brown yavuze ati rasuboneze ukwezi burya niyo wahusha uzarasa imwe mu nyenyeri. Inama ya gatatu niyo Martin Luther King yatanze aho yakanguriye wese agira ati kuguruka n'ibyangu ziruke, kwiruka n'ibyangu zagende, kugenda n'ibyangu zakamba kambe, mbese uhora ureba imbere. Mu by'ukuri iyi si shyashya yuzuye ibisitaza byinshi, ibintu bijya bigenda uko tutabiteganyaga, gusa ikiriho n'uko iyo ubuzima bugutuye hasi uba ugomba kureba icyo utora. Mu rugendo rwawe rwose uzajya utenguha, gusa nihagira ibiguca ayo mababa akugurutse uzirukanke, nunanirwa kwirukanka uzagende, nucibwa amaguru uzakamba akambisha amaboko, nayo nacibwa uzahanyanyaza ukuruzinda uhora ureba mu cyerekezo kijya mbere. Inama ya kane yakugirwa kubiteje imbere batandukanye ni ukutigereranya n'abandi. Abantu twese dufite intego zitandukanye, uko tugenda tugira ibyo tugeraho bigenda bitandukana kandi burya buri wese agira ibibazo bye. Hari abantu bahora bigereranya n'abandi bakabona abandi biri kugenda bo bisa nkaho biri kwanga, bikanatuma batarataza bakava mu byo barimo bakajya mu bindi, uko kudatuza kukamunga ijyambere ryabo. Nta kabuza nta mahoro wagira mu gihe wigereranya n'abandi, nta mahoro wagira mu gihe uruhanganye n'abandi. Menya ko burya buri wese afite imipango itandukanye n'iyundi, buri wese agira ibibazo bye, buri wese agira imitekerereze ye, rero nushaka guhuza nabo byose we mutanahuje ubwonko nta kabuza uzisenyera. Inama ya gatanu niyo zigizigira yatanze aho yavuze kutagomba kuba igitangaza ngo ubone gutangira, ahubwo ugomba gutangira kugira ngo ube igitangaza. Urabona muri iyi minsi biroroshye cyane kumenya ubuzima bwite bw'abandi, ku mbuga nkoranyambaga benshi bashyiraho ibigwi byabo, impande n'impande tubona ibikorwa by'agatangaza byagezweho n'abandi, gusa igitera ibibazo nuko kenshi yaterekanwa inzira ku yindi uko ibyo bigwi byahamijwe. Uko kutamenya urugendo rwanyuzwemo n'abiteje imbere bijya byica impumbero
bashaka gutera imbere, bakifuza nabo kugera ku by'abandi bagezeho mu ijoro rimwe, bagashaka guhera hejuru aho guhera hanyaho. Mu by'ukuri byiza bifata igihe, ntihazagira uguca intege, burya n'izi bikazari amagi, romenya kutagomba kuba igitangaza ngo ubone gutangira, ahubwo ugomba gutangira kugira ngo ube igitangaza. Inama ya gatandatu yakugirwa kubiteje imbere batandukanye ni uko nutibwiriza ntawe uzigera kubwiriza. Abantu ntidukunda ibituvuna, n'ibituvuna kenshi tubikora ari uko hari igihembo kibirimo, ariko buryo utabasha kwibwiriza ngo akore ibikomeye nta kabuza ntiyagera kure. Kuko benshi babyuka saa 11 z'igitondo bakajya ku kazi atari urukundo runda, ahubwo ari uko bazabihemberwa. Benshi mu banyeshuri barara amajoro atari uko bakunze ubumenyi bahabwa, ahubwo ari uko bashaka amanota, bikavuga ko benshi bakora ibintu kubw'ibihembo babifitemo. Desi Bruni ni wavuze ati, niba ushaka kwibwiriza uzabanze umenye impamvu ugomba kwibwiriza, niba ushaka kwiyungura ubumenyi uzabifashwamo no kumenya impamvu ukwiye kubwiyungura, niba ushaka gukora ibikomeye nta gihembo uzabifashwamo no kumenya impamvu ugomba kubikora, niba ushaka kwihangira umurimo ugomba kumenya impamvu ugomba kuwihangira, ugahora uzirikana ko utibwiriza atagera kure. Niba ushaka kwihindura imibereho yawe, gena intego zigusaba gukora cyane, tangira ukuru ukoresheje ibyo ubona byose, ibwirize kandi ntugacike intege, kandi mu byo ukora byose ntukajye wigereranya n'abandi. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni cya Senga Robert Berarime, mukurikira kuri YouTube channel Beramirenge. Mwatwa ni kimwe kuri fone 0718 186 38, cyangwa mukayitwandikira kuri Instagram Beramirenge. Soreje aha, ndabashimiye.